Hari icyo bamucomoyeho, bahita bamuzana imbere y'indorerwamo. Kwireba mu ndorerwamo arikanga, hari icyo bamucomoyemo. Arashaje, wa mukobwa ni umukecuru. Ni ibiki bijya mbere we? Ni ibiki bijya mbere? Uriya ni weho, my dear. Nyagasani, arashaje burya, ni umukecuru. Iki? Arikanga. Prison for 25 Iyi gereza uyimazemo imyaka 25. 25 years. Iyi myaka 25. Memory hasn't come back yet, but it will. Ntabwo urabasha kwibuka neza, ariko uraza kwibuka. What are you saying? Uravuga ibiki? Mana yanjye, arireba, arashaje. Yari amaze imyaka 25 afunzwe. You see her? None se iyo undebye nawe ubona uriya mukecuru? Yego, urashaje. Be like this for about an hour in your mind. Biraza gutwara nk'isaha kugira ngo bikujye mu bwonko neza, wongere kuba wakwibuka neza byose. Nyagasani, uwo mukobwa amaze imyaka 25 afungiye muri iyi gereza, bamushinja ngo yishe mama we ataramwishe. Age that you commit the crime. It's just the way we worked out the simulation. Nibwo buryo twakozemo iriya simulation yacu. We wagiye ku kirwa wumva wamaze igihe gito, ariko hari n'indi myaka wari umaze muri gereza. Nyagasani. Sorry, Gabriela. Utubabarire, Gabriela. Give you those years back, but I can't. Iriya myaka yose wafunzwe uzi urengana, ntabwo twayigusubiza, wihangane nyine. Ni nk'uko waba uri muri gereza uri kureba iyi filime, ukaba umaze imyaka 25, uyu munsi wa none bakakubwira ati: "Burya twasanze wararenganaga." Nyine bagusaba imbabazi ati: "Tubabarire, ntabwo twabona uko tukwitura iyo myaka yose." Real to me. I know. Where is he? I want to see.